What's up, my people? How are you now? My name is Kabera from Rwanda, and here is International Cinema Service and Program of Punish. Data Bwiza, album yawe yitwa My Dreams irimo irakora akazi hano hanze. Abanyarwanda bayikunze ndetse n'abanyamahanga bayikunze. Ariko hari indirimbo maze umunsi usohoye uri kumwe na Juno twarayikunze. Maze kurya gapapu weze. Ibyo bintu twarebonye. Ariko mfite n'amakuru atari ivumbi ngo. Maze kujya mu gihugu cyo mu Burundi ngiye kureba umusore bita Double J muramuzi aratwiga. Ubu ni mukimara kubonana mubwiye iki. Ngo ngwiki wazengurutse hano iwacu ubura umusore wagukorera akazi. Sha ushobora kuba uri tapandiko. None se Bwiza, ibi bintu ugiyemo I Burundi. Umuntu bita Kizigenza naza kubibona arifata gute. Menya mboze yapfa. None se unyara fanta cyangwa uri ibiryo arya cyangwa uri umwuka ahumeka. Leta Double J ubundi Bwiza yakubwiye ngo ashaka kukubera umugore twabyumvishije. None numara kubyemera uzajya umwita ayahe mazina. Ngaho uhita umusubiza noneho. Samutsindiye mwese mubireba mugaragaro izuba riva. None Double J abakobwa nago twabizera ijana ku ijana ushobora kumwemerera mukabana akakubera umugore akaguca inyuma. Ubundi byose aramutse abikoze wamera gute muri wowe? Tokashitani yambaye incwabare ku cyumweru. Ndumva utangiye gusara reka nkureke nigende. None Bwiza ukimara kumva amagambo Double J avuze hejuru aka Bad Boy Kid, ubundi urumva ameze gute? Icyo ni icya mbere. Ahubwo tubwire ikindi. Menya mboze yapfa. Na Juno Kizigenza, na Bwiza, na Double J, mwese muri indyarya mu rukundo. Reka mbarike na nigende. Hola my people. So guys, mwakoze kureba ino video. Video challenge y'indirimbo nziza cyane bita No Body ya Bwiza iri kuri album ye bita My Dreams. Ni indirimbo nziza cyane ari kumwe na Double J ngo uturuka mu gihugu cyo mu Burundi. So guys, ni indirimbo nziza igiye gusohoka irimo iratwika bya hatari. Mujye kuri YouTube channel umuntu bita Bwiza mumutwike mumuremere n'umwite mugaruka kuri Kabera series. Ikintu cya mbere like, comment, share, bya byose bakeneye kandi guys, ikindi kintu tibagirwa remember to subscribe kandi sub mu turemere. Kuri kantu kose kagezweho ni kuri Kabera series. Turi kumwe, ciao.